Jambo sho twabigarutse ngira ngo twe nari kumwe nawe ni Sidike na coach na She Eric abo muri Ferwafa bakirimo kutubwira yuko atari ukuri ko wenda bishoboka ko hari igihe bitaba byo ariko ubu noneho no official umutoza Vincent Mashami haciyemo icyumweru amenyeshejwe na Ferwafa ko amasezerano ye atazavugururwa ndabona ibaruwa wenda wayisomera bari kuri radio nibaruwa ati tugendeye ku masezerano yawe yarangiye kesha tuzi kwezi kwa gatatu hagati yawe na Ferwafa yo kuba umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu ko umutoza w'ikihugu yarangiye tariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu ndakwandikira nkumenyesha ko amasezerano yawe atazongerwa urumva bikaba rero wemerewe kuba washaka akazi ahandi mfasha uyu mwanya ngushimira ku kazi gakomeye ko witwa mu gihe cyose ari umutoza w'ikipe y'igihugu n'icyo wafashije mu kongerera karite cyangwa se karite ariko bwa abantu barabyumva karite ni karite umupira w'amaguru w'u Rwanda ndakwifuriza rero ibyiza mu gihe kiri imbere Henry Muhire Brilati akaba ari umunyamabanga mukuru cyangwa ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ubwo ntabwo bikiri bihuha ntabwo bikiri biravugwa is official Vincent Mashami Ferwafa yamaze kumenyesha ko atazongererwa amasezerano so ngubo mu ijambo rindi rimwe mu mise wende iri imbere bitewe na journée ya FIFA uwe n'ikipe y'igihugu izaba ifite undi mutoza ahubwo ubwo biranaha n'imbaraga bihuha ubwo byatambukaga muri ino minsi ko abatoza batandukanye barimo bifuza gutoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ese baba barabimenye gute baba baratangiye gutanga kandidatire gute kandi tarashyirwa ku isoko ariko mubona bonye benshi nabonye hanavuga mu Hervé Nari nanyi nawe bibonye Hervé Nari uhembwa Hervé Nari muri Maroc ubwo yaherukagayo yahembwaga 100,000 muri Zambia niho baro bavuka ni manga muri Zambia niho nzi yahembwaga 55,000 Hervé Nari ari gutoza equipe nationale ya Arabie Saoudite Ikeneye kujya kuri basics hari byinshi byangirika kuva hasi kandi ndashimira ko Jean David yabivuzeho naramukurikiye ubwo yari yatumiwe ku kindi gitangazamakuru cy'igihugu Arabie David wababwije ukuri tugomba kujya ku ndangagaciro z'umupira from scratch Ibyo rero nibyo ngibyo ubwo nagaciyemo Vincent Mashami wari umaze igihe kinini niwe mutoza nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ashobora kuba buretse hari wa mu Serbe watujyanye mu gikombe cya Afurika wahabaye imyaka itatu n'iminsi Vincent Mashami niwe mutoza wa kabiri urugerageje kumara igihe nuko haciyemo n'akantu ka corona itatu n'igice mu kwezi kwa munanire kuzuza imyaka ine mu kwezi kwa cyenda gusa ko byasa kose umutoza Mashami Vincent ari experience abonye muri equipe nationale yego cyo ni kimwe cya kabiri ni umutoza wahagiye mu competition amumurika umutoza uhereye kuri cyane yakoze icya gatatu umutoza ukiri musore so sinzi wenda projet ye icyo atekereza ariko kugimugoroba nakivuje kugorana nahuye n'amakuru y'umuntu w'inshuti ze bahafa ambwira ko polisi irimo kumuganiriza nicyo narengiye kuvuga ariko nakimije kubona ari umutoza ukora uko tidiye gukora cyari je nafite byinshi yatanga muri ya Mashami mbaye na Mashami nkagira iyo chance hari ahantu ubukeneye kongera kororansa kariyeri yawe atari muri territoire umenyereye umutoza ibyumvuga arabyumva ku mpamvu z'uko hari ukuntu umaze kubiwanya abantu bafite uko bakuzi bakubona uko bakubona bikaba ngombwa yuko uvuga utoya urabizi kanongere nkore refreshment yanjye kuko afite ibyangombwa byose batoza muri Afurika basabwa experience yo gutoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda muri za shane qualification zose n'abandi birwa babitoza n'abarusha ama CV benshi
guhera mu batoyi yose varakwere kuko yagiye atoza. I prefer yuko yespiri na imubonamo iyo no gufata icyemezo kivuga giti no reka nshakisha indi national team n'inshobora kuba n'abagomezi bagomezi bara bose biruga batoza za Mauritania hari niko amaseva babyimba babirukana bajyamo babiruka naize zo kugaruka muri za police ngo izi Eric hari ikintu uvuze cy'ingenzi ku myaka ya mashami akeneye travail au quotidien kurenza akazi ka rimwe mu mezi abiri atatu akeneye travail umunsi ku munsi club kurenza national okay. Eric avuga ndi kumwe nabo hamwe na Mango 4G turi kumwe n'abafatanyabikorwa bacu.